Ndetse kubera iwacu barambuje njyewe ndacyari isugi ntabwo nshaka ko hari umusore uwo ari we wese wanyangiriza ubuzima nk'uko iwacu babinganirije numva yuko nagumya kuba isugi azashimisha ababyeyi banjye kandi n'umugabo nazashaka akanezerwa akamenya yuko nari isugi. Kubaho mu kinyejana cya none bisa nk'ibitwibagiza ko umuco n'amateka byacu bikomoka mu binyejana byinshi byashize. Ahari iterambere tubona uyu munsi hari ibyo risiga. Ndetse kubera iwacu barambuje uyu mukobwa mubona naramuterese igihe kinini tubana ibwami nari umukene pe byarumvikanaga ariko uyu munsi umwami yankozeho yampaye umugisha ubu nabaye umukire byarangiye kandi nawe yamukozeho ubu yabaye umukire byarangiye birumvikana ko yagakwiye kunyemera naragerageje uburyo bwose naramusabye yaranyimye yarambwiye ngo baba baramubujije nyamara ngewe sinzi icyo nziza kandi uyu munsi nabaye umukire. Yes, iyi ni Legacy TV ngendi Isa uyu munsi ngiye kubagarura mu myaka ya kera mu myaka y'1600 tugiye kuva muri 2021 dusure mu 1600 tumenye byagenze gute habaye iki. Mama yatubujije kwegerana n'abasore ibyo ni ikintu yajyaga aticara buri gihe atubwira tuganiriza nk'umuntu w'umubyeyi atubwira yuko umukobwa wegeranye n'abasore atwara inda y'indaro kandi umuntu utwara inda y'indaro bajya kumuroha. Nanjye rero ntabwo nifuza gutwara inda y'indaro kugira ngo batazajya kundoha ahubwo nazaba umukobwa mwiza azashyingirwa neza iwacu bakankorera ikirori kikanezeza umuryango wanjye. Hanyuma tubwiye ko ngo abakobwa ba kera babaga bari mu mbere bategerana n'abasore se nabo ubu niko bigenda tugarure mu buzima bw'iki gihe. Abubu ntabwo ariko bigenda nyine bataye umuco usigaye ubona ko umukobwa wese nta n'ibikari bikibaho nta mbese basigaye biyambarira uko bishakiye barasohoka uko biboneye ugasanga nk'umwana w'iki gihe uramubwira ati bimeze gutya ariko we ntabwo bacyumva ababyeyi ahubwo bigiriye mu muco wabo biyumva mu mutwe wabo. Hanyuma ingaruka sibona byagira bizitabagaho kera iyo bamuteraga inda baramurohaga ariko iyo bamuteye inda ntabwo bamuroha. Hari ingaruka byagira cyangwa nibwo byiza? Ubu ngubu ntabwo ari byiza ku bwanjye njye mbona atari byiza kubera yuko abakobwa barimo guterwa inda ari bo benshi kandi bikarushya abana kurera. Wamaze imyaka myinshi uyu n'umusore bivuze ko ukiri isugi tubwire. Njyewe ndacyari isugi ntabwo nshaka ko hari umusore uwo ari we wese wanyangiriza ubuzima nk'uko iwacu babinganirije numva yuko nagumya kuba isugi azashimisha ababyeyi banjye kandi n'umugabo nazashaka akanezerwa akamenya yuko nari isugi. Naragaragaye koko ndi inshuti na Kirenge nakomeje kumubwira turagerageza aho twatangiriye mu nzira ibintu byaranze nagiye kurunguruka bacaga imyeyo ibintu byaranze umenya koko umuntu bibwami aba ari inkone y'umwami. Ibintu birababaje ariko ndakomeza ngerageza uyu mukobwa mpaka mutsindiye kuko ndamukunda guhera nagera ibwami guhera ku ngoma ya Yuhi Mazimpaka kugeza ku ngoma ya Cyilima Rujugira nkora ibwami ariko kugeza na n'uyu munsi uyu mukobwa akaba yarananiye. Mose kumukunda bivuga ko ushaka ko aguha ku bintu mukaryamana dusobanurira impamvu. Ibyo narabyifuje cyane nk'umugaragu w'ibwami bavuga ko abantu bakora ibwami bari inkone nanjye natangiye gukeka ko nshobora kuba ndi inkone ariko nkagerageza amahirwe yo kugira ngo ngiye turyamane ndebe koko ko mfite ubuzima kuko bavuga ko abantu bakora ibwami aba ari inkone z'umwami. Sobanurira inkone ni umuntu umeze ute? Inkone ni umuntu ushyirwa ibwami akajya arinda umwami akajya amenya amakuru y'ibwami bityo ntaba yemerewe
kugira urugo, kuko uramutse ufite urugo wajya utaha mu rugo rwawe ukirengagiza iby'ibwami. Niyo mpamvu babitaga inkone, kuko batagiraga abagore. hanyuma twigeze kukubona ujya kurunguruka abakobwa ngo bari gukora iki? Bari bari guca imyeyo. Wabonye iki? Mu by'ukuri ntacyo nabonye, kuko nahise ngira ibyago. Igiti nari nuriye cyaravunitse ndahanuka, mbagwaho nta kintu ndabona, ariko na n'uyu munsi ndacyafite amatsiko. waba wari uzi ibihano bafatira umuntu nk'uwarenze ku mategeko ibwami? Niyo mpamvu n'ubundi nakoreshaga buryo ki bushoboka bwose kugira ngo umwami ataza kumenya ibyo ndimo, ariko kubera ukuntu ibwami nabakoreraga neza ntibigeraga babimenya. Nta kubw'amahirwe n'abakobwa nakoreraga ibyo ntabwo bigeze bandega ibwami. uyu musore nyine yahereye kera akimara kugera hano ibwami yarahansanze, akajya anyaruka agacunga abantu bose, akanyaruka akansanga mu gikari, agashaka no kungundira kumfata ku ngufu, agerageza kumwiyaka nkamuganiriza uburyo iwacu babidutojemo, ariko we ntabwo abyumva, ahubwo ashaka kurwanirira kumfata ku ngufu, ariko njye ntabwo namwemerera kubera ko nshaka ko ababyeyi banjye bazankingira. Uyu mukobwa icyo muziho ni uko namubonye ibwami nkihagera, nta buzima bubi nigeze mubonamo bundi, nta nubwo yigeze akururana n'abandi basore, akaba ari nacyo namukundiye. Ndumva rero mpamya ntashidikanya ko ashobora kuba ari isugi, bityo akaba ari nayo mpamvu nifuza ku bwanjye ko ari njye wazapfundura ku gaseke. Urabona rero ko umwami ankozeho, ubu mbaye umukire. Ugeze ubikura ibyo ubikura nyine ubu mbaye umukire. Iyo umwami ubundi agukoze uba wabaye umukire. Ubu rero ngomba kukujyana nawe nkakurongora tugakirana. Barabikubujije? Oya, nta kibazo, tuzagerageza kandi tuzabikora mu ibanga. Abantu b'ibwami waretse nkagerageza byibura, gusa nzarinda mpfa ndi inkone y'ibwami. ntabwo Byashoboka. oya, ahubwo dore nawe ari abantu barimo kutureba kandi nawe uzakana mbikuza, reba imbere ariko Bihorere. Erega umwami nta kibazo, ubu yamaze kunkoraho nabaye n'umukire. Kandi urabizi ndi maneko y'ibwami, sibyo? Ninjye ugomba kumenya ibintu byo. Erega humura, wigira ikibazo, njye ndi maneko y'ibwami. nkwiye gutegura ibwami, ntabwo nkwiye gutinda. Utegura ibwami, nanjye nkanekera ubwami. Ahubwo byihorere we, umwami narangiza kuduha umugisha, ibyo duhita tubirangiza. Ariko ngo koko uranze, amacumu ndagaragaye. Ubu koko ngaragarire n'imbere yawe. Naragerageje uburyo bwose bushoboka, koko ubona nanjye ndi inkone. wacu se ko bamubujije wagira ngo mbigenze. Reka tuzagerageze ariko kujya twegera abahungu bari bose. none urabona ubwami bwatumye unyegera. Umwami wumva ko yabihaye umugisha, amaze kugukora nanjye nkozeho. Urumva se hari ikibazo? Abihaye umugisha. Igihe mwambonaga nagiye kuraguza, nari nagiye kubaza abakuru ko Rujugira akwiye kwima ingoma. Wumvaga umeze ute? Numvaga mfite ubwoba bwinshi cyane. Njye nitwa Budenderi, muri filime Ntiruterwa, nkaba ndi umugaragu wa Bicura, umuhungu wa Rwaka mwene Yuhi Mazimaka, akaba yaravinda imwe na Rujugira. Ibwami rero habaga kwera imbuto, abahungu ba Rwaka bashakaga kwima ingoma bataravukanye imbuto, kandi abahungu ba Rujugira ari we wayivukanye. Hanyuma n'iki cyakwirukansaga? Ngira ngo nta muntu wese utari kwiruka. Nge nirutse kubera ingabo zose twari twazanye zari zashize, twari twaje gutera Rujugira ngo tumwice kugira atazima ingoma. Tumaze kwica rero umugaragu we Ndabaramiye yatwahutsemo n'inkota aratubaga. Ngewe mbonye ko bose bashize ndirukanka kugira ngo atazabura ubara inkuru.